Mwiriho mwese bakozi bagenzi banjye ba kamarade mwibumbiye muri sendika ya RNMU. Mbanje kubibutsa ko ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa kane ari umunsi ngarukamwaka w'ubuzima n'umutekano ku kazi. Uyu munsi tukaba tugiye gutanga ikiganiro kijyanye n'ubuzima n'umutekano ku kazi, cyane cyane ko mwebwe nk'abaforomo n'ababyaza bibareba cyane, ari mwe muhangana n'izo ngaruka zose ko zigenda zigaruka. Muri iki kiganiro turaza kugaruka kuri statistics zitandukanye zijyanye n'impanuka zigenda zigaragara ku kazi, haba ku isi haba mu gihugu cyacu. Tariki ya 28 rero z'ukwezi kwa kane n'umunsi ngarukamwaka w'ubuzima n'umutekano ku kazi watangiye kwizihizwa kuva mu mwaka wa 1986 mu gihugu cya Canada, niko amateka atubwira. Nyuma rero tariki ya 28 Mata ikaba yaremejwe n'umuryango mpuzamahanga wita ku murimo ILO cyangwa se OIT, Organisation Internationale du Travail. Mu mwaka wa 2003 nibwo uyu muryango wa ILO wemeje ko ari umunsi mpuzamahanga w'ubuzima n'umutekano ku kazi. Mu Rwanda rero twatangiye kwizihiza guhera mu mwaka wa 2008, niho kandi twagiye tutangira kwamamaza ingamba zitandukanye zijyanye n'ubuzima n'umutekano ku kazi. Kuri tariki kandi tuzirikana twibuka abakozi bagenzi bacu bagira impanuka zitandukanye ku kazi, bamwe baviramo no gupfa ku isi. Uwo munsi watangiye kwizihizwa utaremezwa na ILO kuva mu 1996, bikozwe n'amasendika. Murabizi ko amasendika agenda akora advocacy ku kintu cyaricyo cyose kugira ngo kigaragaze uburenganzira bwayo. Mu kwizihiza rero bituma abakoresha n'abandi bafatanya ibikorwa batandukanye bumva neza impamvu ikibazo cy'ubuzima n'umutekano ku kazi, kugira ngo barusheho gufata ingamba zo kwirinda impanuka n'indwara zikomoka ku kazi. Izo ngamba rero ni nazo zigarukwaho mu nsanganyamatsiko y'uyu mwaka. Intego y'umwaka ivuga ko gufata ingamba ari bimwe bizatuma mu by'ukuri impanuka zijyanye n'ubuzima n'umutekano ku kazi bigabanuka. Mbere na mbere rero ni ikibazo cy'ubuzima kigaragarira n'ingaruka, kigenda kigaragaza ingaruka zikomeye ku bukungu bw'igihugu, ku miryango y'abakozi n'igihugu muri rusange. Rero ni ikibazo kitoroshye, tugomba kubizirikana. Kandi mbibutse ko uyu munsi mpuzamahanga w'ubuzima n'umutekano ku kazi, haba muri constitution yacu, haba mu mategeko agenga umurimo mu Rwanda, haba mu masezerano mpuzamahanga, birateganywa n'amategeko kuzirikana ubuzima n'umutekano ku kazi, nk'uko tubisanga muri convention 155. Nubwo u Rwanda rutarayishyiraho umukono, turacyakomeza gusaba ko yarwashyirwaho umukono, kuko hari principe, hari amategeko n'amateka atandukanye n'amabwiriza atandukanye leta y'u Rwanda yagishyiraho kugira ngo yubahirize iriya convention. Rero turacyarimo tubisaba ko n'iyi convention 156 ijyanye n'ubuzima n'umutekano ku kazi ku bakozi yakubahirizwa igashyirwaho umukono. Ni muri iyo mpamvu rero tuvuga ko ushingiye kuri ibi byose ku bijyanye n'ubuzima n'umutekano ku kazi, usanga aksida zitandukanye n'indwara zikomoka ku kazi buri munsi zigenda ziyongera ku isi. Imibare twereka ko abantu 278 miliyoni 248 bapfa buri mwaka, kandi aho usanga abandi miliyoni 374 bakora aksida zitandukanye zitari mortelle, abantu badapfa. Ariko ugasanga muri iyo myaka yose abakozi bataye akazi, batakaje ubushobozi. Ibyo bigenda bigaragazwa n'umuryango mpuzamahanga wita ku murimo, igenda ishira ahagaragara statistike za buri mwaka. Umwaka urashize rero abakozi bose natwe turimo bo mu Rwanda, kangaruke ku bakozi ba foromo n'ababyaza, bahangana n'icyorezo cya COVID, bafite umutwaro utoroshye wo gukora amasaha menshi bataruhuka, kandi bari kuri riske iri hejuru yo kwandura indwara zikomoka ku kazi bakora. Ibyo bituma
rimwe na rimwe yitwa ko ari hohoterwa, kutubahiriza uburenganzira bwabo, ibyo bigatuma ubuzima n'umutekano ku kazi bitubahirizwa. Mu Rwanda kuri uyu munsi turaregistra imibare y'abaforomo n'ababyaza banduye iki cyorezo kijyanye n'ubuzima n'umutekano ku kazi barenga hafi 300 mu gihugu hose, bagiye bahura n'ingaruka z'akazi bakora bijyanye n'ubuzima n'umutekano ku kazi. Muri iki cyorezo cya covid honyine niho dusanga iriya mibare igaragara ko nibura abaforomo n'ababyaza 300 mu gihugu hose bashoboye kwandura kiriya cyorezo cya covid. Dushima ko ntawe hasize ubuzima kubera ingamba zari zihari zo kubavura no kubitaho umunsi ku munsi. Ni muri urwo rwego rero mvuga mu by'ukuri ko kuva muri 2020 muri 2022 iki cyorezo cyabaye sujet de discussion, cyabaye impaka ku nzego zose, haba kuri site ya Organisation Mondiale de la Santé cyangwa se umuryango mpuzamahanga w'ubuzima, wagiye ugaragaza cyane kiriya kibazo, ugashyiraho n'ingamba zitandukanye, ugashyiraho na za programme zihariye za Nations Unies zatuma twarushaho kucirinda cyane cyane nk'abakozi. Ibyo byari ngombwa ko tugerageza kubyirinda. Organisation Internationale du Travail nawo wagiye usaba ko hatezwe imbere guteza imbere umurimo unoze, icyo twita promotion de l'emploi décent, kugira ngo muri iyo emploi décent, muri uwo murimo unoze habeho imwe mu mpamvu yo guproteja, icyo twita protection sociale, ni imwe mu nkingi y'uriya murimo unoze, no guteza imbere imiganiro rusange kugira ngo muri domaine du travail guteza imbere imishyikirano rusange, ibiganiro rusange, icyo twita social dialogue promotion, kugira ngo turusheho kumva cyo kimwe uburyo ki kugira ngo ukore umurimo unoze ari uko hazaho ziriya ngamba zose za protection sociale, kugira ngo umukozi arusheho kurengerwa ku kazi, bitume mu by'ukuri ubuzima n'umutekano ku kazi we byubahiriza. Ni muri urwo rwego rero la Journée Mondiale de la Sécurité Santé au Travail, umunsi mpuzamahanga ubuzima n'umutekano ku kazi, washizeho ingamba za strategy zose zatuma hatezwa imbere buri gihugu cyose gishira imbere uburyo bwo guteza imbere ingamba zatuma habaho ubwirinzi butandukanye, kurengera umukozi ku kazi, kubijyanye na santé sécurité au travail, kubijyanye n'ubuzima bwe n'umutekano ku kazi. Nicyo kigamijwe muri uyu mwaka ubuzima n'umutekano ku kazi, guteza imbere, gushyiraho ingamba zitandukanye, gushyiraho system na strategy zitandukanye zatuma mu by'ukuri ubuzima n'umutekano ku kazi birengerwa nk'uko biteganywa na Convention 187 ijyanye no guteza imbere ubuzima n'umutekano ku kazi nk'uko yemejwe muri 2006. Ibyo rero biratuma ingamba zishyirwaho haba ku bakoresha, haba no ku bakozi ubwabo, uburyo birinda. Ibi tubikura muri raporo zitandukanye zagiye zitangazwa na OIT ku bijyanye n'ubuzima n'umutekano ku kazi, bisaba ko nihashyirwaho system zitandukanye, haba ku rwego rw'igihugu, haba ku rwego rwa buri kigo, zatuma mu by'ukuri ubuzima n'umutekano ku kazi birushaho gutera imbere. Ibyo bizatuma risk zigabanuka, bizatuma haba n'iki cyorezo hari protection zose z'uburyo bwose, byatuma umubare w'abari kuri risk bagenda uganuka. Mbibutse kandi ko nanone tukiri kuri uyu muryango mpuzamahanga wagiye ugaragaza impamvu nyinshi na sensibilisation zitandukanye no guteza imbere ibiganiro bitandukanye zo gushiraho system yatuma mu by'ukuri haba ku rwego regional ou national byamaze gushyirwaho ingamba zatumaho hashyirwaho ingamba zihariye zo kwirinda kugira ngo abakozi bareke kwandurira ku kazi. No mu gihugu cyacu hagiye hajyaho ingamba zitandukanye, haba mu bigo by'abikorera, haba mu bigo bya leta, hari ingamba zitandukanye bishimangiwe n'uriya muryango mpuzamahanga wita ku murimo. Hagiye hashyirwaho ingamba zitandukanye z'uburyo abakozi bakwirinda kiriya cyorezo ku kazi. Izo ni ingamba zitandukanye natwe twagiye tubibona. Buri mwaka ku isi hose rero kandi mu mirimo yose haba impanuka nyinshi ndetse n'indwara zikomoka ku kazi, zimwe muri zo zihitana ubuzima bw'abakozi cyangwa zikabasigira ubumuga buhoraho.
nyamara hari uburyo bwo kugerageza gukumira impanuka kuko akenshi ziba zishingiye ku ruhererekane rw'ibintu by'ingenzi. Twavuga nibura ibintu by'ingenzi bitatu. Muri byo usanga ibikoresho bifite umwanya wa mbere watuma abakozi bandura. Igihe cyose umukozi akoresha ibikoresho bitajyanye n'akazi kagomba gukorwa ashobora guhura n'impanuka cyangwa kwandura indwara. Kuri buri bwoko bw'akazi rero haba hari ibikoresho byagenzuwe ko bishobora kurinda indwara cyangwa impanuka ikomoka ku kazi. Kuri ibi kandi hiyongeraho ibikoresho bidakorerwa isuzumwa cyangwa se byashaje. Ibyo byose bituma umukozi, ibikoresho bishobora gutuma umukozi ajya kuri riske yo kwandura cyangwa se guhura n'impanuka y'akazi. Ahakorerwa umurimo naho, ahakorerwa akazi, le lieu du travail, hashobora kuba intandaro y'impanuka cyangwa se indwara ikomoka ku kazi mu buryo butandukanye. Ingero twatanga ni nko gukorera ahantu hafunganye byagutera indwara ikomoka ku kazi, cyane cyane kandi hari n'abantu benshi, hari abantu benshi hafundanye, hatari umwuka uhagije, ahatari urumuri ruhagije, ahantu hakonje cyangwa hashyushye bikabije, ahantu harehare cyane ku buryo umuntu yahubuka iyo uri ku kazi, nk'abari ku mashantiye y'ubwubatsi, imyobo miremire ushobora kuriduka, urusaku rwinshi, imashine zidakwije ibyangombwa byo kurinda impanuka n'umutekano ku kazi. Ahakorerwa umurimo, le lieu du travail, yonyine ishobora kuba intandaro y'impanuka cyangwa se indwara ikomoka ku kazi. Mbasaba abakozi bagenzi banjye kubahiriza, abakoresha kubahiriza mu by'ukuri, kureba neza ko ahakorerwa akazi hadashobora kuba intandaro y'impamvu iyo ari yose yatuma haza indwara ikomoka ku kazi. Umukozi ubwe nawe ubwe yashobora kuba victime, akaba intandaro, ubumenyi buke budahagije cyangwa atarahawe amahugurwa ajyanye n'ibikoresho ndetse n'imiterere y'akazi ishobora gutuma hari impanuka cyangwa hakateza bandi. Uzabirebe neza, umukozi utarahuguwe, utarasobanura ibikoresho akoresha, ishobora kuba impanuka. Uzasange amashini akoresha kenshi zanditse rimwe na rimwe mu ndimi z'amahanga, aho umukozi adashobora kumenya mu by'ukuri iyi mashine imeze ite, nkoza aha nahura n'iyi mpanuka. Umukozi mbere yuko atangira gukoresha izo mashine yakagombye guhabwa amahugurwa ahagije ajyanye n'ibikoresho ndetse n'imiterere y'akazi agiye gukora, akabisobanukirwa. Nanone kandi umukozi udakoresha neza ibikoresho byo kwikingira cyangwa ufite indi myitwarire mibi nk'uburangare, ubusinzi n'ibindi, yaba impamvu y'impanuka ku kazi. Ibyo bintu uko ari bitatu rero byashobora kuba intandaro y'impanuka cyangwa indwara ikomoka ku kazi. Ibikoresho ukoresha, ahantu ukorera akazi, n'umukozi ubwawe ku burangare bwawe ushobora kuba impamvu yatuma indwara zikomoka ku kazi zigaragaza. Dusanga uwashobora gukemura nibura kimwe muri ibyo, akaburizamo urwo ruhererekane, yaba agabanyije umubare w'impanuka, nubwo ntawuzi kumira burundu zose kuko bishobora kuba intandaro. Uramutse rero uhaye umukozi ibyangombwa byo kumukingira ibijyanye n'ubwoko bw'impanuka yagira, cyangwa se agakorera ahantu hamuha umutekano ku kazi, cyangwa se akaba afite amahugurwa n'imyitwarire ihagije myiza, yaba akumiriye zimwe mu mpanuka zikomoka ku kazi. Ibyo ni inshingano zacu nk'abakozi. Mu Rwanda rero hari data tugenda dukura mu kigo cy'ubwiteganyirize bw'abakozi RSSB, dusaba mu by'ukuri ko buri kigo cyose twagombye kuba giteganyiriza abakozi bacyo muri kigo cy'ubwiteganyirize bw'abakozi. Mbibutse ko iyi ni imibare yanditse itangwa na RSSB, ariko igitangaje nuko umubare munini w'abakozi dusanga 90% bakora muri inform sector, mu bigo bitanditse cyangwa se mu mirimo itanditse, aho benshi bakora amaxida atandukanye ntibamenyekane. Ariko sample twafashe gusa guhera muri imyaka ya 2016 2017 n'indi mibare dushobora kubaheza kugeza 2019, usanga impanuka nyinshi. 2016 2017 gusa honyine habaye impanuka 1072. Muri izo mpanuka abakozi bapfuye ni 75, mu buryo byatwaye amafaranga y'u Rwanda arenga miliyari kugira ngo bishobore gukavaringa izo
mpaka z'umurimo, izo mpanuka z'umurimo. Ni muri urwo rwego rero dusaba ko mu by'ukuri ingamba zo gukumira ubuzima n'umutekano ku kazi byakazwa cyane kugira ngo hadakomeza kubaho impanuka nyinshi, kandi n'abari mu mirimo itanditse nabo bakaza kugerageza. Ibyo biteganywa n'amategeko. Iyo usomye ingingo y'itegeko iriya ngingo ya 19 y'itegeko rigenga umurimo mu Rwanda, usanga umukoresha wese wagize uburangare bwo kudateganyiriza umukozi ariko umukozi akagira impanuka ku kazi, itegeko rivuga ngo ahabwe ibyo isanduku bw'iteganize bw'abakozi yomuhaye, ariko iyo yamuteganije birumvikana ko ahita ahabwa ibiteganywa n'amategeko bijyanye n'icyo itegeko ry'ubwiteganize bw'abakozi bibigena. Ariko ibyago ubugize umukozi akagira impanuka, indwara bikomoka ku mirimo atarateganijwe n'umukoresha we mu kigo cy'ubwiteganize bw'abakozi mu Rwanda, yishyurwa n'umukoresha amafaranga angana nk'ayo yagahawe n'ikigo cy'ubwiteganize bw'abakozi mu Rwanda iyo aza kuba yaramuteganyirije, harimo rero kumuvuza n'ibindi bijyanye nabyo. Saba abakoresha mu by'ukuri badateganyiriza abakozi babo ko ari igihombo kinini kuri bo, nubwo ari ibyago ku mukozi wagize impanuka, ariko ntibibuza uburenganzira bw'umukozi kuba yahabwa ibyo ikigo cy'ubwiteganize bw'abakozi cyo muhaye. Ibyo rero umukozi ntashobora gusezererwa ku mirimo bitewe n'ibyago bikomoka ku murimo, urumva ko afite uburenganzira bwe keretse iyo byemejwe na muganga wemewe na leta ko atagishoboye gukomeza gukora uwo murimo. Iyo bigaragaye ko umukozi agishoboye gukora akazi, umukoresha amuhindurira umwanya w'umurimo ujyanye n'ubushobozi bwe. Iyo adahari, amasezerano y'umurimo araseswa, umukozi agahabwa ibiteganywa n'amategeko. Ariko mbwire ko umukoresha utarabikoze, utarateganyirije umukozi afite inshingano nini kandi afite kuba byamuteza igihombo. Abafite uruhare rero mu gukemura ibibazo bijyanye n'ubuzima n'umutekano ku kazi ni abantu batandukanye, harimo leta, harimo abakoresha, harimo abakozi. Abo bose bafite ingamba, bafite inshingano zihagije. Leta ifite inshingano zo gutegura no gushyiraho amategeko arebana n'ubuzima n'umutekano ku kazi, gushyiraho uburyo n'inzego zigenzura. Hari abagenzuzi b'umurimo bahari hirya no hino mu turere bafasha kugenzura iyubahirizwa ry'ubuzima n'umutekano ku kazi. Hari gufatira ibihano abanyuranye n'amategeko, izo ni inshingano za leta. Gukangurira abakozi, abakoresha n'abaturage muri rusange kwita ku buzima n'umutekano ku kazi, gutanga amashimwe ku bigo n'abakozi b'indashyikirwa mu by'ukuri bagerageje kubahiriza ibijyanye na biriya biri mu nshingano za leta. Abakoresha nabo kandi bafite urundi ruhare. Umukoresha wese agomba kubungabunga ubuzima n'umutekano n'imibereho myiza y'abantu bose bakorera ikigo cye cyangwa aho ashinzwe kuyobora. Ubu ni umukoresha. Umukoresha kandi agomba guha umukozi aho akorera n'ibikoresho bijyanye n'imirimo agomba gukora, bikamufasha kandi kwirinda ku buryo bukwiye impanuka z'akazi n'ibintu byose bishobora guhungabanya ubuzima bw'umukozi bwe ku kazi. Umukoresha kandi agomba gushyiraho abakozi uburyo rusange n'ubwihariye bwo kubarinda buhoraho, bwizewe kandi buhora buvugururwa hakurikijwe imirimo bakora. Izo ni inshingano z'umukoresha zo kugaragaza no gusesengura impanuka zishobora guterwa n'uburyo akazi gateye. Risk assessment ni umukoresha uyikora, nkaho ahakorerwa akazi, imashini zikora, imiti bakoresha n'ibindi byose byatuma umukozi agira indwara cyangwa se indi mpanuka ikomoka ku kazi. Kumenyesha abakozi biri mu nshingano z'umukoresha ibishobora gutera indwara cyangwa impanuka n'ingaruka byazo bitewe n'ikoranabuhanga rishya byabaye mu kigo. Ni inshingano z'umukoresha kumenyesha abakozi. Umukoresha kandi afite inshingano zo kugenzura ko amabwiriza ajyanye no kwirinda indwara cyangwa impanuka amanitswe ku buryo busomeka neza mu rurimi rwumvikana, amagambo yumvikana ahantu hose hashoboka guteza impanuka. Ibyo byose
ukagenda wafisha nk'uko twagiye tubigaragaza amabwiriza na za afishage muri iki gihe cya covid, uvuga bati witware gutya, wambare gutya, ukarabe. Ibyo byose nayo mabwiriza ajyanye n'impanuka, aho ashobora guteza impanuka byagira. Ikindi, kubahiriza ingamba zijyanye no kurengera ubuzima n'umutekano ku kazi zafashwe n'inzego zibifitiye ububasha. Minisiteri y'abakozi ba leta n'umurimo n'ibindi bigo bitandukanye bijyanye n'ubuzima n'umutekano bifite mu nshingano ubuzima n'umutekano ku kazi bishyiraho ingamba zitandukanye. Ari nayo ntego y'uyu mwaka mu kwizihiza ubuzima n'umutekano ku kazi, ni uburyo bwo guteza imbere iriya convention ya 87 nababwiraga, uburyo bwa promotion ya occupation safety and health at workplace, uburyo guteza imbere no gushyiraho system n'ingamba zitandukanye zatuma ubuzima n'umutekano ku kazi bibungwabungwa. Rero iriya nimwe mu ngamba ko umukoresha afite kubahiriza ingamba zose n'amabwiriza yagiye ashyirwaho n'inzego zifitiye ububasha. Umukoresha kandi afite kwirinda gukata cyangwa kugabanya umushahara w'umukozi kubera igikorwa yakoze hakurikijwe iri teka cyangwa andi mabwiriza arishyiraho ajyanye n'ubuzima n'umutekano ku kazi. Niba barabinaniye gushyiraho ingamba zitandukanye, kirazira mukagira imana mwe gufata umushahara w'umukozi azira ko hari icyo atubahirije kubijyanye n'ibijyanye n'ubuzima n'umutekano ku kazi by'umukozi. Umushahara w'umukozi ntiwawufatira kubera kwica amabwiriza ku bihano waciwe. Umukoresha kandi afite inshingano zo kumenyesha mu gihe kitarenze iminsi 4 impanuka ibaye, mu bijyanye impanuka yabaye ukayimenyesha mu gihe cya bugufi kubijyanye n'ubuzima, ukabimenyesha impuguke kubijyanye n'ubuzima n'umutekano ku kazi, wamenyesha ku rwego rw'igihugu, wamenyesha umugenzi w'umurimo, ufitiye kuba wabimenyesha mu minsi 4 n'ikigo gishinzwe ubwiteganyirize bw'abakozi mu Rwanda, ukakimenyesha impanuka cyangwa ikindi cyose cyaba cyabaye gihungabanya ubuzima n'umutekano ku kazi. Ibyo byose biri mu nshingano za umukoresha. Ibyo ntibikuraho kuba n'umukoresha ubwiwe wese cyangwa uwikorera asabwa kuba yabimenyesha. Kuri inshingano zireba umukozi nawe, igihe cyose ari ku kazi, umukozi wese cyangwa uwikorera asabwa ibi bikurikira: kwirinda no kumenyesha bagenzi be bakorana n'abandi bantu ikintu cyose gishobora kubangamira umutekano we n'ubuzima bwe cyangwa ibya bagenzi be cyangwa abandi bantu bakorana. Kubyirinda no kubirinda ukaba wabamenyesha ikintu cyose cyatuma haza impanuka z'akazi. Kubahiriza amategeko n'amabwiriza muhabwa mwese kubera ubwoko bwihariye bw'imirimo mukora, musabwa kubyubahiriza. Kwihutira kumenyesha umukoresha wawe ubwandu bwose wabonye waba wagize, nko gufuruta ku mubiri byabonetse ku mubiri wawe cyangwa ku bice by'umubiri, cyangwa kumererwa nabi bitewe bishobora kuba bikomoka ku kazi wakoze. Ibyo byose ihutire kumenyesha umukoresha kugira ngo afate ingamba hakiri kare. Kwivuza no gupfuka igikomere icyo ari cyo cyose mu gihe akora ku bintu bishobora kuba biriho mikrobe zanduza cyangwa se birimo uburozi butandukanye, produits zitandukanye zatuma kwanduza. Mu gihe wakomeretse hita fata ingamba zo kwipfuka, kwivuza mu buryo bwihuse kugira ngo udakomeza gukorana icyo gisebe, hato na hato ukaba wakwandura izindi mikrobe zishingiye kuri icyo gisebe utapfutse kandi wakomereye ku kazi. Kwihutira kumenyesha kandi icyononekaye cyose mu bikoresho bijyanye no kurinda abakozi muri rusange. Ibyo ni inshingano z'umukozi kubimenyesha. Habaye impanuka, hari igikoresho cyangiritse, twarindwaga n'iyi mashini, hari protection n'iyi cyangiritse, menyesha umukoresha hakiri kare kugira ngo hafatwe ingamba. Umukozi kandi ufite kwirinda kwangiza, kwanduza cyangwa gukoresha ku buryo butabugenewe ibikoresho byagenewe kukurinda indwara zikomoka ku kazi cyangwa se byakurinda impanuka ku kazi. Ni mu nshingano zawe gufata neza ibyo bikoresho no kwirinda kubyangiza. Uruhare rwacu rero rw'abakozi, abahagarariye za sendika zitandukanye, tugira uruhare mu ishyirwaho ry'amategeko byensiri kugira ngo izi ngamba zishyirweho zijyanye n'ubuzima n'umutekano ku kazi, abakozi nabo bagiramo uruhare ufatika kugira ngo bashobore kubyitwararika
no gushyiraho amategeko abikwiriye. Gukangurira no guhugura abakozi mu bijyanye n'indwara zikomoka ku kazi ni inshingano twakoze rero muri uku kwizihiza uyu munsi mpuzamahanga w'ubuzima n'umutekano ku kazi. RNM yabategura ikiganiro kijyanye n'uburyo ki mwakwirindiza impanuka n'uburyo ki mwafasha abakozi bagenzi banyu. Dufite uruhare mu ishyirwa ry'amategeko ategurwa, dufite uruhare mu kubamenyekanisha, kubisobanura, dufite uruhare mu gukora ubuvugizi mu nzego zose zirebwa n'ikibazo cy'ubuzima n'umutekano ku kazi. Izo ni inshingano za sendika. Mbabwire ko rero ibikoresho n'imyambaro byo kurinda umukozi ku kazi hakurikijwe imiterere y'akazi, ibikoresho cyangwa imyambaro yibanze yifashishwa mu kurinda umukozi igizwe n'ibi bikurikira. Mbibutse ko mugomba kubiretana bitewe n'aho ukorera: ingofero zirinda abakozi, n'ikirahure gikingira mu maso, ibyo ni ngombwa. Element ifite protection, n'ikirahure kirinda mu maso cyatuma utandura cyangwa se utagira impanuka itewe n'aho ukorera. Protection de nez, agapfukamunwa tumaze kukamenyera gatuma umukozi ahumeka uko bikwiye kandi karinda umukungugu wahakorera, imyuka, ibisukika byahindutse umwuka n'indi myuka yahumanya umuntu mu buryo wabyinukirije kumva ko bikwangirije. Ibyo ni ibikoresho mu by'ukuri umukozi agomba kuba afite. Indorerwamo, rinete z'amaso babandi basudira n'abandi. Umukozi ukorera ahantu hari urumuri n'imirasire bishobora kubangamira mu buryo ubwo aribwo bwose, byamwica amaso ndetse n'ibindi bintu bitaruka byaba bikomeye, amazi cyangwa imyuka byamutera uburyaryate ku mubiri we cyangwa no ku maso ye. Ibyo byose ugomba kuba ufite protection yabyo. Itaburiya ndende ku mukozi cyane cyane turayimenyereye twebwe, ndavuga abo turimo tuganira uyu munsi baforomo n'ababyaza, murabimenyereye kwambara itaburiya ndende umukozi yambara mu kazi cyangwa ibindi bintu byo kumurinda ku buryo bukwiriye imirasire mibi yamwangiriza ubuzima igihe imugezeho, cyane cyane nko ku baforomo n'ababyaza bo cyane cyane uzasanga abantu bakora mu laboratoire n'ahandi hantu hatuma hari amarayo solaire yatuma ibintu bimurika cyane, imirasire mibi yamwangiza ubuzima igihe imugezeho. Directement hari za protection gukora ku maradiyo, abandi bakora mu nzego mu mapare atandukanye ashobora gutuma des solaire zangiza ubuzima bwabo. Ibyo byose ibiganye bukanyina bw'urusaku, niba uri kora dans une entreprise, dans une usine hari urusaku rwinshi. Iri teka rero iyo urisomye rijyanye n'ubuzima n'umutekano ku kazi rivuga ko ibigabanya ubukana bw'urusaku ku buryo bunoze kugira ngo urusaku rwumvikana rube rutari hejuru ya decibel 85 na 90. Rwa rusaku ruza mu matwi rigomba kuza birenze iyo decibel, sinoke wagira ikibazo cyo gutakaza kumva ukagira ubundi bumuga utarusanganwe. Kwire kwirinda akora urusaku, ari urusaku rwinshi. Niyo mpamvu zarebe abakoresha bagomba gutegura ibikoresho bituma hagabanya kwa urusaku. Izi ngamba zitandukanye, bifubiko bijyanye n'akazi gakorwa nk'ibipfukantoki, dega birinda ubukonje niba hakonje, ibishyirwa mu mavi, bishyirwa mu ngofero, biterwa n'ahantu hose urimo ukorera. Abantu bari mu bucukuzi butandukanye, niba ugende arabagenda bapfukamye kugira ngo anyure ahantu akorera. Ibyo byose de protection zose zatuma wirinda ni bimwe mu bikoresho. Inkweto zabugenewe zirinda abakozi kunyerera bitewe n'aho ukorera, ibya kujomba kwa muganga murabifite, n'izindi za risike zitandukanye bya gukomeretsa. Ibyo byose ugomba kuba uri protege wambaye za nkweto zabugenewe niba ukora muri aho ahantu hashira ubuzima bwawe bwose muri risike. Imyambaro yabugenewe, kwikingira nk'amakoti afite ikora rifunze n'amaboko maremare anigiye hejuru. Niba ari ahantu ukora hameze gutyo, ijire yabugenewe
igaragaza cyane nibura ahantu bakora muri izo condition ibikoresho byo kurinda ubushyuhe cyangwa ubukonje ndetse n'umuriro mu gihe ukora muri izo service. Ibyo byose ni ibikoresho byatuma mu by'ukuri uba protege mu kwirinda bijyanye ibikoresho byose byatuma wirinda impanuka n'ubuzima n'umutekano ku kazi. Ibyo rero bizatuma ubwawe bigufasha. Isomye itegeko ry'umurimo rero yisomye ku ngingo 77 kugeza ku ngingo 88 ivuga ku miterere rusange y'ubuzima n'umutekano ku kazi. Umukoresha agomba kubungabunga ubuzima n'umutekano ku kazi n'imibereho myiza y'abakozi bakora mu kigo cye n'ibyo abantu bose bahagenda bakaba protege muri urwo rwego. Umukozi ntasabwa ikiguzi ku bikorwa bigamije kubungabunga ubuzima n'umutekano we ku kazi. Hari abakoresha bakora ayo maherere, ubwo nakuguriye ibikoresho, ubwo naguze boti ndayakata ku mushahara wawe, ubwo nakuguriye ingofero ndayakata ku mushahara wawe, ubwo nakuguriye ga nzabikata ku mushahara wawe, kubera yuko umukozi ari parti faible, ari mu bibazo yishakira akazi, bati ntacyo mubime muzagenda mubikura ku mushahara wanjye. Kirazira ku mukoresha yakata ku mushahara w'umukozi ibikoresho byose yamuhaye byo kumurinda impanuka cyangwa se indwara zikomoka ku kazi. Ikigo gishyiraho komite y'ubuzima n'umutekano ku kazi kigomba kubikurikiza hashingiwe kubikubiye mu iteka rya Minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo rigena uburyo buri kigo nibura kirengeje abakozi 10 kigomba gushyiraho iyo komite y'ubuzima n'umutekano ku kazi ireba. Iyo komite igomba kureba ibyo byose twahoze tubabwira. Bya bikoresho rero birateganywa n'amategeko. Ingingo ya 79 bya bikoresho birateganywa. Umukoresha agomba kuba afite umukoresha wese umuntu wese winjiye mu kigo ashobora guhura n'impanuka cyangwa indwara ikomoka ku kazi ibikoresho byabugenewe bimurinda kandi akamuha amabwiriza y'uburyo ki bikoreshwa akanagenzura ko byubahirijwe. Ingingo ya 80 y'iri tegeko ivuga ku butabazi bw'ibanze ukorera umukozi mu gihe yaba yahuye n'ibyago bishobora kuba ku kazi. Ibyo byose umukoresha ashyiraho uburyo buhamye bwerekeye ubutabazi bw'ibanze, kurwanya inkongi y'umuriro, gukumira no kugabanya guhangana n'ibyago bishobora kuba mu kigo. Ibyo byose birateganywa n'iri tegeko, ugomba kubyitwararika nk'umukoreshwa bisoma. Gukumira no kurwanya rero impanuka n'indwara zikomoka ku kazi nabyo biteganywa n'itegeko rigenga umurimo mu Rwanda. Mu rwego rwo gukumira no kurwanya impanuka n'indwara zikomoka ku kazi, umukoresha agomba gukora ibishoboka kugira ngo bitunganye, kugenzura ibyateza impanuka byose, gushyiraho politiki y'ubuzima n'umutekano ku kazi biri mu nshingano z'umukozi. Uzabirebe iyo abagenzuzi b'umurimo bagenda bagenzura hirya no hino, bareba niba iyo politiki uyifite yo gutuma hataba impanuka ku kazi, gukumira ibyatera impanuka n'indwara zikandurira ku kazi, kugabanya mu buryo bushoboka ibyatera impanuka n'indwara zikomoka ku kazi biri mu nshingano z'umukoresha, kurwanya impanuka n'indwara byose, guhuza uburyo bwo kubungabunga ubuzima n'umutekano ku kazi. Ibyo byose birateganywa n'amategeko agenga umurimo mu Rwanda. Camarade syndicaliste mwibumbiye muri sendika RNMU, muri uyu munsi twizihiza mu by'ukuri umunsi w'ubuzima n'umutekano ku kazi, ndangije mbabwira ko impanuka mu kazi si ikintu cyiza, mu buryo zikunze kuza mu buryo butunguranye utitegereje, kandi bishobora kuviramo ibyago n'ubumuga buhoraho mu gihe wabukoze. Dufatanye twese duharanire ubuzima n'umutekano ku kazi, tuzirikana ko amagara aseseka ntayorwe. Ibyo biri mu nshingano zacu kuba mu by'ukuri twaproteja bagenzi bacu. Harakabaho ubuzima n'umutekano ku kazi, harakabaho gukora dutanga umusaruro, kuko plus ubuzima n'umutekano ku kazi bitubahirijwe, plus ubukungu bw'ikigo buhagendera mu kuvuza cyangwa mu gutanga indishyi kuri abo bakozi babahuye n'impanuka zijyanye n'ubuzima n'umutekano ku kazi. Reka mbifurize munsi mwiza, muharanira uburenganzira bwanyu ku kazi, muharanira ko ubuzima n'umutekano ku kazi bizahoraho. Murakoze cyane. Mwari kumwe na mugenzi wanyu Camarade Hobes ubagezaho ibiganiro bijyanye n'uburenganzira bw'umukozi. Uyu munsi twabagezaho ibijyanye n'uburenganzira ku buzima n'umutekano ku kazi. Murakoze cyane.